yari yashoboye gufatwa agafungwa igihe gitoya yaje kutugaragaza nako twaje kumubaza uko byagenze urwego rw'abanyamakuru bigenzura bumva ko n'urundi ruhande nabwo tugomba kumenya uko byagenze gatera urwego rwavuganye nawe n'umushinga nawe shingiro nawe yavuganye n'umuyobozi ariko biba ngombwa ko haba gahunda y'uyu munsi kugira ngo impande zombi nazo zihure habeho kubahuza no kugira ngo ikibazo kirangire ariko uko byagaragaye nuko Bwana Shingiro yabaye nk'urega Gatera ikirego yatanze ejo tariki 19 agaragaza inkuru Gatera yanditse na nyuma y'uko biriya bibaye tugira ngo muri kano kanya nawe agire icyo abivugaho kubera ko we yareze asaba kurenganurwa twamuha umwanya akisobanura agasobanura ikirego uko giteye njye nabanza nk'uko mwabivuze nitwa Shingiro Elast nkaba ndi umuyobozi wa kampani yitwa GG Company Limited umunyamakuru bita Gatera ngira ngo hari tariki 6 ntabwo yampamagaye yanyandikiye kuri WhatsApp arambaza ese ko hari amakuru avuga ko naba nararezwe muri bibi kubera ko naba narambuye ADEPR ibyo ntabwo bizi nta kirego ngewe mfite nzi sinigeze mpamagarwa muri RIB arambwira ati none se kuki utabishyura niba atari byo ndumva ibyo bintu ari byo mfite ahangana ndambwira ni rero ndi mu rusengero ndaza kuguhamagara nyuma yaho none nahise nsohoka mu rusengero turavugana ndambwira ni njyewe mfite evidensi zose zigaragaza amasezerano nagiranye na ADEPR nuko naje gusana imashini yabo bigera ku rwego runaka muranyihanganira kugira ngo ntangire hasi kugira ngo mwumve neza ikibazo uko kimeze namwoherereje kontra mwoherereza email yavugaga ko tugomba gusubiramo amasezerano agasubizwamo kuko ari cyo twari twumvikanye inama twari twagiranye na ADEPR ndamwoherereza maze kubimwoherereza hari nka saa amasaha ubwo mvuye mu rusengero arambwira ngo ntibirafunguka ntibiri bukunde nimbimwohereze kuri email arayinyoherereza ambwira ko abibonye abona nta kibazo ko ntuza kontakti zose nagiranye na ADEPR ndangije hepfo arambwira ati ndabona ni sawa nzaguha agafanta icyo gihe nari nicaranye n'abantu barambwira ati ibi ni ibiki nyuma yaho arampamagara hehe turahura twahura igikombe turavugana ndamubwira ni ibintu byose ukuntu bimeze muha detaye zose urumva y'abantu bicaye bavugana detaye njyewe rero nshingiye ku makuru nari maze kumuha yibanze n'ibimenyetso nari muhaye fanta umuntu twari twicaye yambwiye ati fanta niyi njyewe rero nkavuga ni ibyabaye kuko maze kumuha ayo makuru yose nyuma yaho ndibaza ko yampamagaye agira ngo twongere twahuriye hano imbere ya stade
turavugana jiwe nkibaza aricyo nshaka kugira ngo mbaze gatera ntago ajya kubaza ko ari libo ya ari nabyo ngira ngo muri aka kanya kugira ngo tuvugane abimbyiye nde ntago ari njye wamufashe ngo ajye gukora iyo nkuru ni ikibazo cya mbere mbanza kumubaza ntago ari njye wamujyanye hariya kugira ngo niba ari na allowance cyangwa ari n'izindi privilege yagombaga kumbonaho njyewe aba ari njye uzimuha ntago ari njyewe wamuhamagaye ye nkamubaza yansabaga fantayiti tuba rero kuvuga ngo yarafashwe akarekurwa ubwo nabimenyesheje izindi nzego kuko hakurikiyeho muraza kureba inkuru uko zagiye zikurikirana mfite hafi inkuru eshatu zose zikurikirana nyuma y'iyo nkuru kuko numvise anavuga ko wenda nari namufashe kugira ngo yamamaze byagiye kuri Facebook kugira ngo uyu mugabo ejo bundi nza kubibwira n'ubapfa nuko adahari twakabaye tuzana ahangaha ni ibintu byanyafektinze ariyo mpamvu nananditse iyi baruwa mvuga ni njyewe kuko birakabije niba biri kuvuga ngo hari izindi nzego njyewe ndi umuntu pasono ku giti cyanjye ukora business inzego z'igihugu njye ntabwo naba influence gute nkakoresha abasirikare kugira ngo bafata abantu bafunze njyewe nagaragaje niba yarabaye umwere nabiberetse ibyo twavuganye ntabwo njyewe niba yari afite right yo kunyaka fanta akaba ari njyewe nyimugurira kiyo ndashaka kugira ngo icya mbere abanza dusobanure ni nacyo kibazo nibaza ubwo wenda ibindi muraza kureba izi nkuru zagiye zikurikiranyaho mwese mube mwazihuza n'amakuru ya mbere yo ku itariki eshatu namuhaye kugeza kuri uyu munsi tariki cumi n'esheshatu murebe niba mushobora kuba mwazihuza mukabona hari aho link yabyo amakuru aho yabaye ariko ikibazo cya mbere niba hari n'icyo namugombaga mwamumbariza niba naramuhamagaye kugira ngo njye kumwereka ko karengane kuko ibindi byo biri mu nkiko nk'uko bimeze ariko njyewe nashaka kugira ngo mumumbarize niba ari njye wamufashe kugira ngo mujyane ajye gukora iyo nkuru numva ariho twahera kugira ngo mbanze mbisobanukirwe kuko wenda mufashe nkamujyana wenda nari kuba mukuye mu kandi kazi nkagira icyo njyewe mugomba ariko ni ukuvuga ngo uwo munsi ansaba fanta abona anamaze kumuha evidensi z'ibyo njyewe nakoze n'ibyo ADPR ngomba na contract yabaye pending batasinye akaba ariyo mpamvu njyewe numva akwiriye kugira ngo adusobanurire niyo wenda njyewe amurete n'imbabazi nazimusaba kuko njyewe numvaga ko mfite right y'uko nagira nte nabaza umuntu agusabye fanta nyuma ya fanta aguhamagaye akwandikaho indi nkuru iri totally different n'inkuru abantu bagezeho ya mbere njyewe ni icyo kintu numva namubaza niba ari njye wamuhamagaye bwa mbere kugira ngo tugire icyo tuganira nawe kugira ngo ngire ibyo bimuhuza ahangaha navuga namusaba kuko ibindi byakozwe n'inzego zibishinzwe mu gihugu cyacu kandi kuba barasanze nta kuri kurimo cyangwa ikindi ibyo ni ikindi ariko njye nashaka kugira ngo mubaze niba ari njye wamufashe nkamujyana aho nkorera kugira ngo wenda ari privilege naba mfite icyo mubaza ndumva icyo kintu natwahera aho ngaho mubaza yivugiye ati hari umuntu wambwiye ngo fanta y'iki nibyo twavuze twari niwe wamamagaye ngo musange igikombe ahubwo ngiye ndimo gutangazwa n'ukuntu arimo gukomeza kuzana ibinyoma hano ngiye mbona n'ubwo nifuzaga no kwicara nawe muri mu maso kuko mba numva n'isese ningira ngo nshaka kuruka ngiye nari nzi wenda kandi no kunsaba imbabazi kuko ibintu yankoreye ni ibintu bibi cyane narabyanditse nanabisubiramo n'imbere y'urukiko n'ubu birahari ni umugome ni umugambanyi ahubwo uriya yanakwicisha kuko umuntu ugutega ruswa ashaka kugufungisha ruswa mu zijyana ihanishwa niwe wanyihamagariye ndi mu rugo ati nararwaye ibiki n'ibiki ntabwo wasuye tubonane gute nawe wagenda hano aho ushakira ko twaraganiraga bisanzwe nk'abantu umunsi amamagara bwa mbere wamusanga igikondo yambwiye ibintu byinshi ntabwo nabivugana we arabizi mu mutima we arabizi yambwiye ibintu byinshi yambwira abakorana nabo bambwira uko yafunzwe za Bugesera mu bishanga by'umuceri n'ibiki wambwiye ibintu byinshi n'abasirikare bagukoreshaga warabambwiye nuko ntabwo narikodinze ngo mfate amazina yabo warabindiye
uhavumbira ko ufite ibintu byinshi twakwandikaho tukabyamamaza niho twahere duvuga tunegoshete ngako ngiye kwamamariza turanegosiye amafaranga urayanze wambwiye ko buri cyumweru wajyuma 100,000 gukorera inkuru turabipanga urangije uca inyuma ujya kuvuga ngo niruswa uyu munsi urashaka ko tuvugana iki wowe uravuga ngo 100,000 se wabimuhaye sibyo
kandi amafaranga yavuye mu ntoki yawe amafaranga rero ntabwo yazanye ari muri envelope yanditse inyuma ngo aya mafaranga yahawe na runaka sibyo niba warafashe ibihumbi ijana bitari muri envelope bivuga ngo Nelias ubiguhaye uwo kaba warafashe ibihumbi ijana ukayimuhereza ukaba uri kuvuga ngo ntabwo ari wowe yamuhaye uwo muntu wundi utagaragara ninde noneho turagira ngo udusubize kugira ngo bitworohere icyabakiza nuko mwava hano ibibazo bikemutse ntimuhavenye nimugize twe turagira ngo dusubize bitworohere muravuga ngo amafaranga siwe wayamuhaye kandi gatera uko avuga yamuhereza ukavuga uti amafaranga siwe wayamuhaye utari wowe ninde ese uwo muhundi wabara yahaye gatera utagaragara yayamuhereye iki maze kwerekana inkuru nanditseho ikurikira ya mbere yanditswe tariki 18 yanditswe na gatera maze kugaragaza ko kubera ntamuhaye iyo fanta nabyeretse urwego rw'umuvunyi rurambira tuye umuntu uko yakwatse fanta sibyo yakwatse fanta wamuhamagara sibyo n'urwego rw'umuvunyi rwamufashe sibyo ntago ari ngero sibyo ndamuha bampa amafaranga ndayazana ndayamuha tudahaguse n'urwego rw'umuvunyi ibintu bigomba kuba clear ntago uca ku ruhande ntago navuye aho ngaho nanahicaye bari bahari baramufata bashingiye ku byo twari tumaze kugera gute kuvugana bagendeye ku kiganiro uwo muntu wamuhamagara yaza naramuhamagaye kuko munabirebye nyuma mu matariki hafi 27 njyewe sinigeze nongera kuvugana na gatera naramwihoreye urumva ndaceceka sinasubiza ibi yaba ari ku nkuru ze yaba ari byampamagaraga nari nabyihoreye barambwiye ati uyu muntu ushobora kumuhamagara yahuri mwahurira hehe turavugana nawe ubwe ndamuhamagara araza rero amafaranga nahawe nayahawe n'urwego rw'umuvunyi niba barabonye ko bitari byo ntago ari umuntu nayahawe n'umuntu nayahawe n'urwego bagendeye ku byo twarimo tuvugana ari nka fanta yansabye fanta gukora iki ntacyo navuga ni wowe arimo aransaba none se fanta yo kuvuga umuntu akuvuge neza arimo kukwaka fanta aho ngaho sibyo umuntu akwatse fanta sibyo njyewe nakubwiye ngo yenda niba nk'uko yabivuze ngo ntituri kuburana aha ngaha navuze ngo nk'uko yavuze ngo agiye kwandika sibyo niba izi nkuru ariyo mpamvu nanjye niyamajije urwego niba umuntu yandika kuko ikiri kuvugwa muri aka kanya ni inkuru yatangiwe ku kibazo runaka niba byarageze kuri uru rwego rwo kuvuga ngo hatangiye kugenda hajya ku yindi etape hajya ku yindi etape warabyandika uko abyumva sibyo nanjye nzareba mvuge ngo izo nkuru kuko zifite ukuri ariko icyo mvuga ni fanta kuko niba nari nzi ko niba ari kuri umuntu avuga ngo noneho nampa fanta nkwamamaze ndumva sinjye ntago nari mbizi sinari mbizi ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kuvuga ati noneho ngiye iyi nkuru irakuvuga neza nari nzi ko umuntu avuga inkuru y'ukuri akavuga ati shingiro amasezerano afitanye n'aya icyo atarubahirijwe ni iki ngiki ukuri kwabyo ni uku nguku and then ibindi birangirira aho ngaho ntabwo nari nzi ko kugira ngo noneho uko ubwo mbonye inkuru uko yari imeze ngende igira nziza kugira noneho nkwamamaze nta poroforma twari dufitanye ni ibyo ahimbye cyangwa mwarigeze mubiganiraho njyewe nawe ndakubwira ngo nasanze igikombe sibyo twaganiriye ambaza ibijyanye n'ako kazi sibyo ako kazi nakoze i Bugesera sibyo ndamubwira nti iteka abantu bashobora gutanga amakuru atari yo aho hantu kuko ni ahantu fizikali hahari nta nubwo wabihunga cyo kimwe n'uko ngo turi kuvuga iyi nkuru cyangwa nubwo twicaye aha ngaha ibi byose twamaze gukora ukuri kurahari ariko biratandukanye n'ibyo we yasanze kuri tele kuvuga ngo n'ubu ngubu hari ahantu ushobora kukwereka none aha ngaha
imboga sibyo urebe nabantu n'ejana ayangose abigesera ya contract yabaye consult sibyo ya bigesera ya kugiye kugishaka oya gakiye ndashaka kukwereka nibyo bya Bugesera ndashaka kugira ngo nkwereke contract none uvuze kureba umuntu ashaka kukubwira ngo iyo modoka igiye gupakira uze kureba ibintu birimo gukorwa aho ngaho ni ibintu bibiri bitandukanye sibyo en none bo niyo ya Bugesera sibanga ntabwo nigeze nikwereka sibyo ngiye hanga sibyo ubwo rero ahita agenda abyongeranyaho kugira ngo hagire ikindi kintu kiza gute bihinduka ntamaze kumvira ino fanta none namaze kugira gute juste aho bahore kuvuga ko itangaza ko kuri ufite ibintu bishobora gushyira hasi ufite n'ibyo bishobora kuzaba yese icyo twe dutandukanye ibya bizaba mu buhe buryo bw'utegeka no ni ukuvuga ngo uko umuntu yumva ibintu sibyo nk'ubu ndimo mvuga aha ngaha nsobanura kese uko ntiyabaye bitandukanye nuko wowe ushobora kuvuga ati iki kintu niko kimeze nkuko birimo kuvuga nkuko na printings zigo umuntu z'ukuri ku bijyanye na background n'amakuru yose na evidence namuhaye bitandukanye neza sibyo nibyo we arimo kwandika bivuze iki ni ukuvuga ngo baragenda babona ibyo bagiye bagize gute ibyo yagiye ashyiramo ariko aha nta hantu bigaragara ko nkuko namusobanuriye ko mu kwezi kwa kane banyoherereje email iriho hano ibyo ngibyo nawe ubwe narayimwohereje kuri WhatsApp yiwe ndayimwoherereza email igaragaza
amatariki bazanye contract ivuguruye ntibayisinya and then bapending sibyo so hahita hazamuka izi nkuru ziri kugenda ziza nkuko bivuga ubusu byumva ngo ugiye kwandika umuntu sibyo kimwe rero nyine ngiye ubusoro n'icyo gisoza hari byo byanze bari bavuye hari n'izindi nkuru yose hari nizakomeza gusohoka nge uko mbyumva cyangwa n'icyo nakubwira nuko igitangazamakuru kigomba kuguma mu kazi kacyo sibyo none wenda kuba bari kuvuga ibingibi bya DPR n'ibindi bintu byo bitandukanye biraterwa na information ari kubona kuko byanga bikunda amara girate ntagaba yicaye hano nkuko nguko uhicaye ntabwo wahita wandika ADPR udafite information cyangwa ngo yandike wowe adafite ibindi bintu afite byanga bikunda hari amakuru aba yabonye nta kibazo mbaza none se niba wanditse ngo ADPR ikeneye kugira ngo ugire amakuru ya miliyoni 72 yishyuza ikeneye kumenya amakuru ya miliyoni 70 yishyuza n'ebyiri noneho ukaza ukabaza harya ngiye ko bitwa Thomas noneho ndakubwira nti oya amasezerano dufitanye nayagaye sibyo twari twumvikanye ko mbanza ngasana inunzu mu rugero namara kuyisana ukanyishyura ugatangira kubara ubukode ariko duhereye kuri ya mafaranga twahereyeho noneho niturangiza kuko iyi nzu nasanze yarangiritse mu rugero yendaga kugwa noneho nongeye mpera hasi kandi n'igihe nagombaga kugira ngo ndangize ya masezerano ya mbere aravuga gutya noneho turicaye ya masezerano ameze gutya ubwo uzagenda uvuge ngo noneho Thomas yahaye Musoni amafaranga mu rugero ntanze yahaye Musoni miliyoni 3 sibyo kandi utarigeze uzitanga n'ayo mafaranga adahari ukuri kuri hehe ukuri si kuri si bya bindi ngewe nakubwiye wowe Thomas wambwiye ati ntabwo uriya muntu namuhaye amafaranga ku giti cye nta nubwo institution nayihaye amafaranga siko kuri Yesu bimenyetso nabitanze nuko utari kwemera ko kandi njye nk'umunyamakuru nkurikije ayo magambo avuze uti itangazamakuru kuko natwe izo kese tujya duhura nazo wenda biterwa n'uko umuntu ari kuganira iyo utangiye kuvanga itangazamakuru hari ibintu byica ngo rishobora kugushyira hasi ibindi bikarizamuka kuvuga ngo ibyo bizamuka rero bizamuka muri rwa rwego rwo kubimenyekanisha sibyo iyo uvuze ngo kuzamuka bisobanura ko ukeneye kwenda hari ibyawe bizamuka ushaka ko bizamuka iyo bizamuka rero bizamuka muri rwa rwego rwa populiste ngira ngo wenda ako kantu nuzanabona n'urundi rubanza uzarwumve muri ubwo buryo ruzamukana n'iburyo bwa publiste noneho ibyo ngibyo rero bigiye gupfa reka ndangize ibyo bigiye gupfa bipfa mu nyungu rusange z'abaturage kubera iki nge niwe nkukurikiranyeho yuko wenda muri kampani yawe harimo ruswa n'ibindi bintu byo bitandukanye nkaza ngatangaza inkuru yawe yavuga ko muri kampani yawe harimo ruswa kampani yawe igashita ikagwa hasi izagwa hasi kuri wowe uvuge ko ngo business yawe yapfuye ariko izaba ipfuye ku nyungu za Rwanda ako niba hari ibyiza biri muri kampani yawe ukeneye uko bizamuka bizazamuka ku nyungu z'igitangazamakuru ariho havamo n'uze populiste ubwo rero aho ngaho wenda avuze ngo itangazamakuru hari ibintu rishyira hasi hari n'ibyo rizamura wari kwerekana wenda ati ibyo bizamuka byazamuka mu buhe buryo ari naho ntekereza yuko nubwo ntari impari haba haravuye iryo jambo rya populiste nibyo kuvanga amafaranga sindi sibyo ngiyewe ugendeye sibyo ku biganiro kuri telefone n'uyu mugabo haje libo sibyo ntabwo ari ibintu ntabwo ari byo narasohotse icyo gihe turanavugana kuri telefone umwanya munini arambwira ati ibyo bintu uri kuvuga wabimpa sibyo nabiguha ndabimwoherereza ko nabimwoherereza inshuti yanjye Thomas nyuma yako itariki 18 iyo fanta itabonetse sibyo ko nibyo ngibyo byo kuvuga ngo yarafashwa arafungwa ko byabaye nyuma y'inkuru ya kabiri n'iya gatatu kuri Facebook n'ahandi umuntu yari kwamamazwa gutyo ubu ntakuguriye Fanta Thomas wamfata ukavuga ngo noneho beka nze noneho ibyo amakuru nari mfite reka noneho nyahindure sibyo
kuko niba nakweretse ko njyewe na fita amasezera ibintu biri mu nkiko noneho n'ikindi noneho toma nkubwira cyukuri nuko nyuma yuko yandike inkuru nibwo ADPR yajyanye ikirego mu rukiko twibwe twe twamaze kugira gute twongera kubasaba amasezerano nibwo yareze mbifitiye ko banga nyuma yuko ikinyamakuru gisohoka nibwo donc ikirego inkuru yasohotse cyangwa yarasohotse inkuru yarasohotse imaze gusohoka nibwo bahise bareka urumva yizi nibo byangira kamaro ariko icyo ushaka kugira ngo nkubwire aho ngaho ngena namusobanuye icyo navugaga we yaravugaga ko narezwe muri ADP na muri RIB kese iyo amasezerano nuko dufitanye ari ariko masho sibyo ngiye kumubwira agushyire kuri gahunda kuri public relation amafaranga ya public relation ujye ubonaho nawe ubamamarize abivuga gutyo twicaranye hano hirya arangira arambwira ati rero gatere amafaranga twavuganye yo kwamamaza uyu munsi ntabwo ndayabona anyoherereza fakture bari abashinwa ngo bari bagiye mu gihe ndayifite hano ko ejo cyangwa umunsi ukurikiraho amafaranga azaba yayabonye kugira ngo dutangire akazi naranabimubwiye na mafaranga ugiye kuma ngiye kuyaguramo kamera ko yashaka ko nzajya mfata video mashyira mu nkuru ako kantu gafite iyo konto amafaranga azajya uzajya kuyaguramo kamera naranabimubwiye ndabifite ndamubwiye noneho kubera ko wari wambwiye ko buri cyumweru tuzajya dusohora inkuru ukanyishyura ibihumbi 100 byibuze umpe ibyumweru 3 kugira ngo ngure kamera hari kamera y'ibihumbi 300 nashaka kugura ati nta kibazo urumva ubwo yamamagaye nibereye mu rugo na yaracecetse atagira ibyo baramanguri hehe sinzi nyine ngo agiye kunyishyura niyo mpamvu nitwaje proforma kagiye kunyishyura twari twamaze kunegosiya byararangiye ko ngiye kumwamamariza none uyu munsi harimo aravuga ibintu bidafite n'ishingiro kumbwira nabibonye biri n'umuguru sibyo wenda hari ibyo mvuga umuntu avuga wagira amahirwe ibyo bintu ntibibe sibyo cyangwa se rikagenda nkuko bimeze ariko ngire kugeza igihe nceceka agenda nandika narindi menace sibyo ntabwo wakwandikwa umuntu aza kukubwira ngo ugiye kwa ngo inkuru nkuko zikora uyu muntu ati twaganiriye ufata telefone ushyira kuganira n'umukozi karere ka Bugesera uwo mukozi mwaragandiye cyangwa ntimwaganiriye byihute kandi binarangire kuko ni ingingo ngiye numva ebyiri numva ntarimo nsobanukirwa none aha ngaha nabanjije nkwereka izo nkuru zose uko zingana ari nacyo naje aha ngaha ngiye nsaba kugira ngo bisuzume bamaze kubona izo nkuru zanjye zose yagiye yandika ntabwo njyewe nari kuvuga ngo ngiye kugira ibyo ntangira na tujya guhurira hano hirya yakomeje kugira gute kumpamagara sibyo wenda kwari kugira ngo hagire ibyo abona ariko njyewe nari bize mu byo nagombaga gukora nyuma yaho urebye amatariki yagiye kugeraho nkanga kutakivuga ko wacecetse naracecetse kandi koko nabonye yarabishyize no mu nkuru avuga ngo ni gute ntagira gute ntishyura ADPR Eraste. Muri kwa gufata umwanya muto.
Ngiye nvugisha ya uwo muntu nta nubwo ashinzwe imibereho myiza y'abaturage sibyo urumva ngiye no muntu urumva yarampamagaye urumva nari maze kuvugana nawe ida yiritu nicara yahangaha ni inzu ebyiri kuko ngo twe ahantu tuba turimo gukorera tugira ikintu bita social corporate nuko ngo nubu nuko imvura yahagaze donc yabaye nyinshi nari ndimo ndubaka inzu.